Rero tuje kuvuga kuri iyi makari, ni makari ifasha nyine ya mavi yabaye umukara inkovu ku biruko b'abantu bagira ibirenge by'umukara, b'abantu bagira mu mavi habaye umukara, mu nkokora habaye umukara, bitewe cyane cyane n'amavuta, bitewe cyane cyane no kwangirika k'uruhu. Kuko buriya reka tubasuhuze nshuti bavandimwe ba Beza Magic TV, mwebwe dukunda guhurira muri aya masomo yacu y'ubwiza, imirire iboneye, iterambere, utuntu n'utundi. Ndabakunda cyane, muri abantu b'ingenzi, muri abantu mpagaciro, muri abantu muntera imbaraga. Mwubahwe ni ukuri, ntabwo ari ibintu byo ku munwa, ntabwo ari ibintu umuntu apfa kuvuga gusa kugira ngo moralize cyangwa se ntabwo ari bimwe byo gukora publicity, ahubwo nibyo niko biri. Mudahari ntabwo nabyuka, ntabwo nabasha gukora, ntabwo nafata umwanya wanjye, ntabwo nafata aya makamera, ntacyo naba ndwana nacyo. Nago rero narabivuze, nkunda no kubivuga, ntabwo ari business gusa, ahubwo ni ibintu nkorana urukundo, ni ibintu bindimo. Nabonye abadamu ari abantu bahora bahirimbana, bahora bavunika, kandi bavunika mu bintu byinshi, ntabwo bavunika mu bintu bike, bavunika mu bintu byinshi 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 byinshi, bituma nanjye ngira imbaraga zo kubafasha kurushaho. Kimwe mu bintu byatumye nshaka kubafasha kurushaho ni uko hanze hari ababeshyi benshi. Nuko hanze bitavuze ko nanjye ntashobora kugira sheke, nanjye nshobora kugira sheke ku muntu umwe cyangwa babiri, ariko ntabigambiriye. Niba narakugiriyeho sheke, niba warangezeho mfite stress, niba warangezeho mfite ikibazo simbasha kugufasha neza nkuko bikwiriye, reka imbere ya kamera mbisabe imbabazi mbikuye ku mutima. Niba naba naraguhaye ikintu, amavuta, isabune, inama se runaka, ukumva ntizikunyuze, ukumva se nguhaye serivisi nziza, ukumva ntabwo ibintu bigenze neza, mbisabe imbabazi nciye bugufi imbere ya kamera, ubimbabarire. Ntabwo aricyo mba ngamiriye, ngiye muri gahunda zanjye, ngambirira gufasha abantu, ngambirira ko ibintu bigenda neza, kandi ngambirira gushakisha cyane ikintu cyabagirira umumaro. Ubwo rero aho byaba bitaragenze neza, I'm very sorry, nsabye imbabazi ku bw'icyo kintu. Hanyuma rero nari ndimo mvuga yuko ntangira gufata video, ngira igitekerezo cyo gufata amavideo, ngira igitekerezo cyo kujya kuri kamera, ngira igitekerezo cyo kujya muri business y'amavuta. Ntabwo ari ibintu byaturutse mu gushaka gucuruza, kubera ko nari mfite akandi kazi nkora kandi gashobora kumbeshaho, nubwo katampa ubushobozi bwinshi uretse ko nta na bukeya, nta nubwo nari mboze imibereho. Ariko ntabwo aricyo nje kurata, ariko kandi ntabwo nari nzi ko nzigera nisanga muri business y'amavuta. Ahubwo byatangiye mbona ukuntu abadamu birirwa biruka bahirimbana ngo base neza, biruka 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 bavunika, hanyuma biza kurangira nsanze benshi barangiritse barapfuye. Hanyuma ntangira kujya inama, ntangira gukora ibintu bimeze nko kujya inama ariko nkiri mu kazi, sinzi uko kaba kajemo. Ntangira kujya inama, njye inama nkiri mu kazi, biza kurangira bibaye bigari ku buryo ntabasha gukorana akazi n'izo nama, biba ngombwa ko uwambaza agati iki kintu ndagikura he, iki kintu ndagikura he, biba ngombwa ko mbishaka. N'ubu ngubu ushobora gusanga ibyo nshaka ari ibike mu byo mba navuze, ariko nuko byatangiye. Ibyo rero byatewe n'iki? Nuko hanze hari ababeshyi benshi nk'uko nabivugaga, abantu bari muri business kurenza uko bafasha abantu, niyo mpamvu usanga benshi uruhu rwapfuye, uruhu rwangiritse. Nje kuvuga rero uyu munsi natinze muri byinshi kuri iyi creme, ni creme ya makari. Makari ifite n'ibindi byayo, ifite amasabune, ifite amaserumu, ifite amavuta, ariko ndashaka ko tuvuga kuraka nabyo, nibyo bindi nubishaka tuzabiguha, ariko ndashaka ko tuvuga kuraka aka kantu k'intoki. Ni ukuvuga ngo ni creme y'intoki, ibirenge n'amavi, bya bintu by'umukara biza mu ku ntoki, ugasanga intoki zabaye umukara, ugasanga ibirenge byabaye umukara, ugasanga mu mavi habaye umukara. Bishobora guterwa cyane cyane, biterwa n'amavuta, ya mavuta arimo za hydroquinone ari hirya no hino ku masoko, ya nyandi dukura hirya no hino tubona. Cyane cyane nkunda kubibwira abantu, ba bantu bababwira ngo agura amafaranga make arahendutse kandi ni meza.
Buriya nk'uko mu Banyarwanda ari abahanga, wa muntu wavuze ngo akeza karigura ntabwo yabeshyaga. Buriya uko igiciro kizamuka niko na karita izamuka, uko igiciro kimanuka niko na karita imanuka. Bitavuze yuko hatarimo n'abashaka inyungu z'umurengera, ariko nubona ikintu kimanutse mu giciro ujye umenye ko nacyo muri karite yacyo kiri giciriritse nyine, ntabwo kiri plus ikintu gihenze plus kiba karite, plus igiciro kimanuka plus karite imanuka. Nuko bimeze, niyo principe izwi iriho no mu bacuruzi. Ntabwo dutangira urugero ku bintu tuzi twese abadamu n'abakobwa, tuzi guhaha, tumenye guhaha, nitwo dukunda kujya guhaha. Uko ujya kugura umuceri, uko ugura umuceri wa kigori, ntabwo ari kugura umuceri uhenze, umutanzania, umutayilandi, basumati. Uko umuceri karita yawo izamuka mu buryohe, mu bwiza, kubyimba, niko inahenda. Ibyo rero nabyo biba ku mavuta. Ntahazagira umuntu ukubeshya ngo ni meza kandi arahendutse. Oya, uko ahendutse niko aba ari mabi, niko igiciro kimanuka. Rero tuje kuvuga kuri iyi makari. Ni makari ifasha nyine ya mavi yabaye umukara, inkovu, kubiruko b'abantu bagira ibirenge by'umukara, b'abantu bagira mu mavi habaye umukara, mu nkokora habaye umukara, bitewe cyane cyane n'amavuta, bitewe cyane cyane no kwangirika k'uruhu, kuko buriya Nubwo tudashobora kwitega ko umuremyi yatwongerera ngo aduhishurire n'iki imibereho yacu ivuze, yaduhaye isoko y'ubushishozi. Niyo mpamvu amahitamo meza ari uguhitamo amavuta ajyanye n'uruhu rwawe. Byose bishoboka werekeje amaso yawe n'umutima muri Beza Cosmetic Show. Beza Cosmetic Show, dukora mu nyubako ya chic iri muri Fleur ya zeru, neza neza mu muryango nimero D 019 akanyezo B 5, aho urahasanga amavuta y'ubwoko bwose yaberanye n'uruhu rwawe. Wizuye aza kuduhamagara, duhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp 0 7 88 89 45 27. Iwacu twizerera mu bwiza bwanyu. Beza Cosmetic Shop. Uko ugenda ubona uruhu ruhinduka niko umubiri uba urimo kwangirika, mu buryo udashobora wowe kubimenya, kuko bigenda buke buke bikazatinda, birangije byapfuye, uruhu rwapfuye, uruhu rwangiritse. Aho rero niho twagira ngo tuvugeho, ni creme ya makari ikuraho kentusi, tubivuge neza mu mvugo yayo, ni uko nguko imeze, ikuraho kentusi. Nta bintu byinshi banayivugaho, product za makari nta bintu byinshi bakunda kuzivugaho, gusa baravuga ko nyine ari uyishyiraho inshuro ebyiri ku munsi, hanyuma ukamasa ariko udashyizemo imbaraga, ugakora massage ntoya udashyizemo imbaraga, ugashyiramo imbaraga nke, ubwo ni gutya nk'uko muri kubireba. Hanyuma ugashyira ku kiganza, wabibonye, hanyuma ugatangira ugasiga. Ntabwo ushyiramo, ukora massage ushyizemo imbaraga, ntabwo ushyiramo imbaraga nyinshi, ntabwo bisaba ko ushyiramo imbaraga nyinshi, ushyiramo imbaraga nke, ugakora massage nk'uko babikubwira y'igihe gitoya, hanyuma ukabikora ibingibi mu gitondo na nimugoroba. Ba bantu bishwe n'amavuta, ba bantu bafite intoki zangiritse, ba bantu bafite ibirenge biriho umukara, ba bantu bafite mu mavi, mu nkokora hahindutse umukara, iyi creme ibikora neza kandi vuba, ntabwo itinda, ifite imbaraga nyinshi. Murabizi ko product za makari nigeze kuzivugaho, ariko rimwe na rimwe zica uruhu, iyo utamenye uko uzikoresha zica uruhu, cyangwa utamenye uko uzigabanyiriza imbaraga, kenshi zica uruhu, birangira ugizemo ibiheri. Umenya rero uko uzikoresha, ariko iyi ngiyi nta kintu namba itwara, ikuraho ibyo bibazo byose by'inkovu zo ku maboko, zo ku ntoki, kentusi, ibirenge, mu nkokora no mu mavi hahindutse umukara, bigashiraho vuba kandi neza. Iyi makari ntabwo zo zikorerwa muri France nk'uko dukunda kuvuga ko amavuta yose akorerwa muri France. Oya, ntabwo ariho akorerwa,
ahubwo akorerwa muri Suisse bayita Makari Suisse ni kwingi bakunda kwita hanyuma rero ibizigizeho haba hashyizemo ibintu byinshi bimwe harimo amaweri harimo amagriseline harimo za polikriamide harimo za ibi bintu byose bizigize tugiye tuvuga kamwe kamwe tuvuga kamwe kamwe abantu iyi video bayirambirwa ariko jyewe nagashatse kubera abantu mufite ibi bibazo mafite izintoki mu mavi na nibirenge byabaye umukara byangijwe n'amavuta nari ndimo mbabwira ngo kuriya ubona bihinduka umukara kuriya ubona bihindura ibara buke buke niko buriya n'intuzi birimo gupfa niko buriya n'uruhu rurimo gupfa n'amaserira barimo gupfa to utari birangira uruhu rupfuye rwangiritse ku buryo tabasha kubona igaruriro ryabyo rero birakwiye ko uhagarika ayo mavuta iyo watangiye kubona arimo kuguteza ibyo bibazo umurongo wa mbere n'ubwo uhagarika ayo mavuta ayo ngayo arimo abigutera ukayahagarika kandi ikindi kintu n'abadamu mukwiye kumenya guhindagura kenshi guhindagura amavuta kenshi nabyo byicuruho guhindagura amavuta kenshi nabyo byangiza uruhu ako kantu ubukwe kukamenya ukakitaho kugira ngo wirinde guhindagura amavuta kenshi wirinde guhora uko ubonye ikintu kuri runaka ntabwo ari kugomba kugisiga hari akantu gakosa tujya dukora umuntu akareba ngo wisiga ngo yahe amavuta ngo umuntu ngo arasa neza ngo wisiga yaye nawe akagenda agahitagura nagaruko rero bikorwa amavuta agendera ku bwoko bw'uruhu akagendera ku myaka ufite akagendera no kuko wifuza gusa ntabwo ntagara gupfa kuyafata cyane cyane ubwoko bw'uruhu igihe ugomba kuyisiga kuko ari nayo utisiga ku manywa yahuye n'izuba yica uruhu ibyo bintu rero byose ugomba kubimenya ukabona guhitamo amavuta nguko ngayo ni creme ya makari nagira ngo mbereke ituma havaho za kentus ibindi bintu bababwira aka kantu ngiye gusoza ntakavuzeho ibindi bintu bababwira hari ibintu byinshi biri ku isoko byinshi bazana bakaguha bimeze nka mask no kuvuga ngo urabikoresha bikavaho wabihagarika bikagaruka urabikoresha bikavaho wabihagarika bikagaruka nigeze nerekana akantu kamwe ka dermobajeri ako nako kabikuraho ariko ko ni buke buke ntabwo ukagira vuba vuba nka makare ariko ibyo bindi bintu byose bababwira hirya no hino biri ku masoko byinshi ni ibintu bimeze nka mask usiga bikavaho wahagarika bikagaruka mamukwiye rero kumenya gutandukanya ibi bintu gutandukanya ni igiki kibikoraho burundu ni igiki kibikora nka mask nguko gayo ubwo rero mukomeze mugire ibihe byiza mukomeze mukurikirana ibiganiro byacu mukomeze muduhe like na subscribe mukomeze musharinge video zacu ni wo musanzu tubasaba kandi turabakunda mugire ibihe byiza bye bye.